yongeye kubasuza mwese abantu bakoze subscribe kuri YouTube cyananje mwese mwese ndabashuje imana ikomeye kumabera umugisha aho muherereye mwese n'ukuri ndabakunda nawe nimba utakora subscribe kana wanditse subscribe hanyuma ubuke no kuza gukora ku nzogera kujya aho ninyashyira video kuri YouTube cyangwa se nkayipostingaho ujye uhita ubibona mu ba mbere hanyuma wibuke no gukora kuri like hanyuma wandike n'igitekerezo cyangwa se nimba ufite ikibazo ugishyire muri comment hanyuma nanjye niteguye kugikemura wagiye rero nje kwereka uko ushobora gukora Facebook yawe mu cyongereza ukawayishyira mu kinyarwanda cyangwa se ukayikora mu kinyarwanda ukayishyira mu cyongereza cyangwa se ukayikora mu cyongereza ukayishyira mu gifaransa cyangwa se ukayikora mu gifaransa ukayishyira mu giswahili bitewe n'ururimi wumva ushaka ko uyishyiramo bitewe n'ururimi wumva uzajya ubasha gusoma wa hanyuma rero icyo musaba ni ukuriza amaso ukanyweshyira gatanu kuri gatanu ubundi tukagendana. Ha, nizere ko ugiye kuniza amatwi ubundi ukaniza n'amaso. Twagiye rero uraza rero ukaza hano kuri Facebook, kuri Facebook uza hano kuri Facebook ukayinjiraho ugategereza. Uraza kuri Facebook ukayinjiraho ugategereza. Uraza kuri Facebook ukayinjiraho ugategereza. Yesi ugeze aha rero uhita uzugakana ku ruhande. Iyo ugeze hano uhita uzugakana ku burongo butatu bwo ku ruhande. Dore ngubu uraza ukabukandaho uburongo butatu bwo ku ruhande. Uraza ukabukandaho, wamara kubukandaho rero iyo ugeze hano ugenda usikororinga ugenda uzamuka ushaka ahantu handitse language. Dore ngaha language. Dore ngaha language. Uraza ugashaka hano ahantu handitse language ukahakanda. Ukahakanda. Aha, ukakanda. Iyo umaze kuhakanda atakuzanira indimi zitandukanye, murabona harabanza ikinyarwanda akajya icyongereza akajya igifaransa akajyaho mbega n'indimi zitandukanye. Uhituza rero reka njyewe mitemo ikinyarwanda kubera ko hari mu cyongereza nyishyire mu kinyarwanda ko ari rwo rurimi numva. Naza rero nkandi hano kuri kinyarwanda, ku kinyarwanda. Yes, naza rero mitengire iki mitema kanda. Nimara kuhakanda ubundi negereze. Yes, nuvuga ngo batagarura hano rero, nuvuga ngo akakanya, nuvuga ngo Facebook yanjye yamaze kugera mu rurimi rw'ikinyarwanda. Murabona ko ibintu byose bije mu kinyarwanda, murabona ko hano handitse ngo uri gutekereza iki? Yes, bisebiza mu kinyarwanda. Thanks rero mukomeza kugubwa neza, ndabakunda. Nizere ko wakoze subscribe kandi ko wakoze kunzogera. Nizere ko wibutse gukora kuri like ndetse ugashyira igitekerezo cyangwa muri comment cyangwa se ikibazo ufite. Bye bye, mukomeze kugira ibihe byiza.